tubyuka ijoro saa 9 tuba twabyutse kugira ngo ubyutse mbere ni ubona amazi bityo rero utazindutse ngo uyarwanire nta gushobora kuyabona hariya hirya naho haba hari imirima y'imboga nabo bakeneye ayo mazi abo ngabo naha kandi ruguru ahangaha mu misozi nabo baba bakeneye guhinga imboga ariko bo babuze amazi mbere nabashaka guhinga brokoli zitarenze nk'igihumbi gahunda mfite kujya mpinga burukuri nyeya nk'ibihumbi nka bitatu bya burukuri niba wenda ngiye kongera umusaruro ukiyongera bivuze ngo no mu rugo amafaranga azagera gute aziyongera ni bitewe n'ano mazi tubonye bizamfashe bityo kugira ngo nzabashe no guteganyiriza abana banjye kugira ngo bazabashe kugera gute bazabashe kwiga